y'Imana ye tutererebo do painigreri sanse konteremeniyanse rerebo zakire wiwiza benefado sansom akiri imbaraga s'Imana. Shitani yishe abantu b'Imana bateza ibyaha bita kwikinisha. Kamvuge ku iki kintu cyo kwikinisha kivugaho gatoya cyangwa nishaka nyitindeho. Iyo umuntu yikinisha kaboko yikinishirizaho niko kaboko kakira umugisha. Yuri kwikinisha ubusambana n'abadayimoni. Kwikinisha ni icyaha gikomeye cyane. Ushobora kubuza kwikinisha ukabuza ko wikinisha udakora icyaha. Iyo wikinisha uri gusambana kabi uzahura n'ingaruka. Uzajya urwara umutwe udakira, uzarwara umugongo udakira, uzarwara kanseri y'inda, uzagira ikibazo mu nda. Kubera iki? Kubera umudayimoni bitwa kwikinisha. Iyo usambana ubuhura n'abadayimoni. Nshuti yanjye reka icyaha kitwa reka kwikinisha bireke. Mama, iki ni cyo gihe cyawe ukabyara. Iki ni cyo gihe urugo rwawe rumaze igihe kirekire turi mu bigeragezo rurimo amarira rukongera rukubakika. Reka nkubwire ngo humura, ntago Imana yakora ikosa rigusenyera urugo. Oya, ntago Imana yabikora. Nubwo abadayimoni barusenya, Imana irongera ikabwubaka, Imana irongera igahindura amateka. Ezekiyeli igice cya 13 igice cya 12 Ezekiyeli igice cya 12 duhere ku murongo wa 26 dusoreze ku murongo wa 28. Haravuze ngo ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, dore ab'inzu ya Isiraheli baravuga bati iyerekwa yabonye izasohora bishyize kera, kandi ahanura ibihe bikiri kure cyane. 28 haravuga ngo nuko rero ubabwire uti uku niko umwami Uwiteka avuga ngo amagambo yanjye yose nta na rimwe rizongera kuranzikwa, ahubwo ijambo nzavuga rizasohora, niko umwami Uwiteka avuga. Amen. Tugiye kuganira amagambo meza kandi anejeje umutima wanjye. Aya n'amagambo n'umuhanuzi Ezekiyeli warimo ahanura ijambo nakunze cyane. Haravuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, dore ab'inzu ya Isiraheli baravuga bati iyerekwa yabonye rizasohora bishyize kera, kandi ahanura ibihe bikiri kure cyane. Yesu ashimwe cyane. 20 hakunze navuga ngo nuko rero ubabwire uti uku niko umwami Uwiteka avuga ngo amagambo yanjye yose nta na rimwe rizongera kuranzikwa, ahubwo ijambo nzavuga rizasohora, niko umwami Uwiteka avuga. Amen. Dushimiye Imana kuko Imana yabanye natwe kandi Imana yaturinze. Uvuze ko Imana itaturinze waba wise Imana nyabinyoma, ariko tubonye neza Imana. Maze iminsi Imana iri kumbwira ngo nimbwire abantu bose bihane kandi bareke icyaha n'igisa nacyo. Ntabwo ari cyo kintu kinzanya, ariko maze iminsi ariko Imana imbwira. Kandi nibuka ku munsi w'ejo Imana itabara abantu bavugiye Imana cyangwa basenze Imana. Je nahuye n'umubabaro mwinshi cyane n'agahinda kenshi. Wambaza ngo nari nkatewe n'iki? Nari mpagaze ahantu, hanyuma mpura n'umurimbyi twaririmbanaga ari kugenda mu itabi, agahinda karanyica cyane. Numva ntangiye kuremwe mureke turirira abantu b'Imana bari gusubira inyuma kandi bari gucika intege. Reba kuba warahoze uri umuririmbyi uhagaze kuri soprano cyangwa se kuri base, hanyuma ejo tugahura uri kugenda mu icupa rya mitsinye cyangwa primus, kandi wari umurokore biteye agahinda. Imana yo mu ijuru itabare ubugingo bwacu. Ntabwo ari cyo rero nshatse kuvuga. Iri jambo riranejeje cyane. N'umuhanuzi Ezekiyeli Bibiri tweretse ab'inzu ya Isiraheli igihe kimwe ngo baravuze ngo nubwo ahanura ariko ahanura ibihe bikiri kure, kandi ibyo ahanura ngo bisohora bishyize kera. Bivuze ngo ibyo ahanura bitinda gusohora. Yesu ashimwe cyane. Ezekiyeli rero ngo nuko Uwiteka arongera muzaho, aramubwira ngo nuko rero mwana w'umuntu, uhanurira ijambo uvuge ngo nukuri. Uwiteka aravuze ngo nta jambo na rimwe rizongera kuranzikwa. Yesu ashimwe cyane. Bivuze ngo ijambo Imana yavuze ryose rizajya rihita risohora. Yesu ashimwe cyane. Iki cyari igihe abantu bari bamaze kuba akahebwe, ndetse batangira kuvuga ko ibyo Ezekiyeli ahanura bidasohora. Batangira kuvuga ngo nubwo ahanura ariko bitinda gusohora.
umurokore watangiye kuvangirwa atangira kuvuga ko iby'Imana yamubwiye bidasohora. Umurokore watangiye kuvangirwa atangira gucumuzwa n'amasezerano. Reka babwira ngo igihe turimo si igihe cyo gucumuzwa n'amasezerano, ahubwo ni igihe cyo gusuzuma uko uhagaze neza, ni igihe cyo kubana n'Imana neza, ni igihe cyo kwegera Imana, ni igihe cyo kwiyona ukareka icyaha n'igisa nacyo, warangiza ugasanga umugabo witwa Yesu kandi yiteguye kukugirira neza. Yesu ashimwe cyane. Ab'inzu ya Isiraheli cyangwa se Abisiraheli batangira kwishyira hamwe, batangira kugenda bakwirakwiza ibihuha. Baravuga bateze Ezekiyeli nubwo ahanura ibihe bikiri kure, kandi n'ibyo ahanuye bitinda gusohora. Ngo nuko ijambo ry'Uwiteka rigaruka kuri Ezekiyeli riramubwira ngo umva nkubwire mwana w'umuntu, uhanura ijambo uvuge ngo nta jambo Imana yavuze rizongera kuranzikwa, nta jambo Imana yavuze rizongera gutinda gusohora, nta jambo Imana yavuze Imana itazasohoza. Haleluya. Ezekiyeli atangira guhanura aravuga ngo nukuri jambo Imana yavuze ije kurisohoza. Yesu ashimwe cyane. Bari batangiye kwishyira hamwe, bari batangiye kujya barema utunama, baravuga bati nubwo ahanura ariko ibyahanuye anabihanura bikiri kure cyane, nubwo bibona bikiri kure kandi bitinda gusohora. Ngo nuko Uwiteka aza kuri Ezekiyeli aramubwira ngo ubabwira ngo nta jambo Imana yavuze rizongera kuranzikwa, ahubwo Imana ije gusohoza ijambo ryayo. Haleluya. Reka nkubwira ngo iki ni igihe cyo gusohoza ijambo Imana yavuze, iki ni igihe amagambo yose uzi Imana igiye kuyakurikiranya, Imana igenda iyasohoza. Yesu ashimwe cyane. Birashoboka kuri kwitotombera amasezerano, urimo uravuga ngo Imana yavuze iriye ko bidasohora, urimo uravuga ngo igihe nasengeye ko bidasohora. Reka nkubwire ngo iki ni cyo gihe cyawe, Imana igasohoza ijambo yavuganye nawe. Iki ni cyo gihe cyawe, Imana igasohoza ya masezerano. Iki ni cyo gihe Imana ikakurengera. Wowe umaze igihe kirekire usenga, urimo uribaza niba waravuganye n'Imana cyangwa utaravuganye n'Imana. Reka nkubwire ngo Imana ije gusohoza ijambo yavuganye nawe. Kandi nongera mbabwira ngo ni igihe cyo kwegera Imana tugasenga tukareka icyaha n'igisa nacyo. Ubwami bw'Imana buri bugufiya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ezekiyeli yakoreye Imana, Ezekiyeli yabaye imbere y'Imana, agera igihe avuga ngo Mana uranshuka. Kubera iki? Yajyaga agahanura abahanuriye ntibabyemere. Igihe kimwe aravuga ngo sinzongera guhanura, Ezekiyeli avuga ngo sinzasubirayo. Imana ikongera ikamufata ikamujyana mu bantu bayo, yahagera ngo umuriro w'Imana ugahera mu bworo bw'ibirenge, hagahita babwira ngo nimwumve uko Imana ivuze. Kongera akabavuga ngo yarangiza guhanura akavuga ngo uranshutse. Kubera iki? Ntago bemeraga, ntago babyemeraga. Kababwira ngo iminsi turimo bantu benshi bahugiye mu gahuge, bantu benshi bariraye, bandi ntibagisenga, bandi baryohewe n'ibyaha. Hari ku ijambo yaravuze ngo nta jambo Imana yavuze rizongera kuranzikwa. Yesu ashimwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Nakunze ijambo riri mu gitabo cya Zaburi ya 37 umurongo wa 25. Havuze ngo iki? Haravuze ngo nari umusore none ndashaje, sindabona umukiranutsi arekwa, ngo cyangwa urubyaro rwe ngo rusabirize. Tuvuge ngo amina. Reka mabwira ngo umuntu wabaye imbere y'Imana, Imana ntizagukoza isoni. Nusenga Imana neza, Imana izabana nawe. Niwiringira Imana, Imana izakurwanirira. Nusenga Imana ushikamye, ukizera Imana ushikamye, Imana izabana nawe. Minsi turimo abantu ntibagitinya kuvuga nabi, minsi turimo ntago bagitinya ibyaha, minsi turimo abantu ntibatinya kujya mu byaha, minsi turimo abantu babayakayebwe, nyamara ubwami bw'Imana buri bugufiya. Reka mabwira ngo nimureke tugarukira Imana, nitumara kwegera Imana, Imana izaduha ibyo dushaka. Reka mabwira ngo ntago Imana igenda n'imodoka, bivuze ngo Imana izaguha imodoka. Imana ntiyambara ngo ikwime imyenda, Imana izaguha imyenda, Imana izaguha inzu ushaka, Imana izishyure amadeni. Ariko mureke tugarukira Imana kandi dusenge, mitima yacu yongera ibohokera Imana. Amina. Haleluya. Ubu tugira abantu batagikeneye kumvira ijambo. Kakubwira ngo ni iby'agaciro kubira ijambo cy'Imana, ni iby'agaciro kuko ni iby'igihe gitoya. Hari igihe kizagera n'iri jambo niwongere kuryumva, ariko nutaryumva uzaba ufite ijambo wabitse muri wowe. Amariba nakama Yesu azatubera amazi y'ubugingo.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bantu basi Imana yabo basakomera, twongera tuvuge ngo amina. Haleluya. Jambo ryatubwiye ngo nuko ijambo ry'Uwiteka ryongera kuza kureza Kiyeri, riramubwira ngo mwana w'umuntu, ubabwire ngo nta jambo Imana yavuze rizongera kuranzikwa. Yesu ashimwe cyane. Birashoboka ko umaze igihe kirekire uri gusenga icyo usengera ntigihita gikoreka. Haleluya. Birashoboka ko utinze mu bigeragezo, birashoboka ko ufite amarira menshi, ariko Imana iravuze ngo aya marira umaze igihe uri kurira, Imana ije kuyaguhanagura, kugahinda umaranye igihe, Imana ije kugakuraho. Aya madeni utinzemo, Imana ije kuyishyura, ariko ntugomere Imana, uramenye ntuve ku Mana. Haleluya. Jambo riravuze ngo nta jambo Imana yavuze rizongera kuranzikwa. Yesu ashimwe cyane. Nta jambo Imana yavuze, nta jambo Imana yavuze. Haleluya. Reka mabwire ngo umuntu wavuganye n'Imana arashinganye, umuntu wavuganye n'Imana arakomeye, umuntu wavuganye n'Imana ntakangwa n'iminsi cyangwa ibihe. Haleluya, haleluya. Umuntu wavuganye n'Imana ahora ashikamye kumva ko Imana izabisohoza, akumva ko Imana iri mu ruhande rwe. Haleluya, haleluya. Yabwiye ngo iki Yesaya, yaramubwiye ngo Yesaya we, makuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ariko zo benefodo sansoma, Imana rerebaza kiri mukiza muri byose. Hayiwe nkunda Umurimo 125 yaravuze ngo ubwo Umwami Yesu nkunda ndamahoro, mugabo yankundeje akamparika, mwana wanjye yankundeje akanyanga, nshuti zankundeje zikanyanga, muvandimwe yankundeje akaminduka, ariko ubwo Umwami Yesu nkunda rerebozekire, ubwo Umwami Yesu nkunda ndamahoro. Haleluya, haleluya. Reka mabwire ngo ntago Imana izongera kuranzika. Imana ije gusoza amasezerano y'abantu, Imana ije gusoza ijambo yavuganye nawe, Imana ije kwiyereka, Imana ije kwereka mu maso hayo, ariko wongera ubane n'Imana neza. Yakubwiye ngo izagukiza diabete, n'ubundi Imana ni Imana itabeshya. Yakubwiye ngo izagukiza kanseri, ni Imana itabeshya. Yakubwiye ngo izagukiza umuvuduko, yakubwiye ngo izagukorera ubukwe, ni Imana itabeshya. Haleluya. Tubonye abantu benshi bishingiye, bandi bari kuvuga ngo ntago Imana isohoza. Oya, Imana yakirinde ijambo yavuganye n'umuntu. Ndiko yabwiye Yeremiya, iramubwira ngo Yeremiya we, wabonye ukuntu ndindi ijambo nkaririnda ibihe n'ibihe, nkaririnda n'uwo narihaye. Tuvuge ngo amina. Haleluya. Jambo ryavuze ngo nuko ro mwana w'umuntu, babwire ngo nta jambo Imana yavuze rizongera kuranzikwa. Babwire ngo ijambo nahanuye, babwire ngo ijambo wahanuye, bari bavuze ngo nubwo ahanura ibikiri kure, ahanura ibitinze kuzasohora, nubwo ahanura ntibizasohora. Ubu tugira abantu bavuga ngo igihe babahanuriye ntibizasohora, tugira abantu bavuga ngo ntimukabyizera n'abateka mutwe. Reka nkubwire ngo ubaye mu buzima Imana itavuga wowe ufite ikibazo. Yesu ashimwe cyane. Nukuri kose ubayeho ubuzima bwawe ntugire ijwi ry'Imana wumva, waryama ijwi ry'Imana ntikuganirize, wajya muri Bibiliya ntubone ijwi ry'Imana ntikuganirize, warota ntiwumva ijwi ry'Imana, waba ufite ikibazo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nje kubwira ngo iki ni cyo gihe cyawe mama, iki ni cyo gihe cyawe ukabyara, iki ni cyo gihe urugo rwawe rumaze igihe kirekire turi mu bigeragezo, rurimo amarira rukongera rukubakika. Reka nkubwire ngo humura, ntago Imana yakora ikosa ari gusenyera urugo. Oya, ntago Imana yabikora. Nubwo abadayimoni barusenya, Imana irongera ikabwubaka, Imana irongera igahindura amateka, Imana irongera igahindura ubuzima. Niko yagendeye Yobu. Yobu ngo ibintu byose bimaze kumushiraho, Imana irongera imugirira neza, irongera imuha abandi bana beza, irongera imuha urugo ruzima. Imana ntiyakora ikosa ari kubabasa, ahubwo nayo ntukora ikosa ari yibabaza. Kuko abantu benshi bayakahebwe, baraborokore basubiye inyuma, bandi bagiyeho Imana yabakuye. Mukanya ndikuza nzanye ikinyabiziga bita moto, ndeba ukuntu iyi moto ifite amapine 2 ikaba impetse nge n'umumotari, numva Imana yakirahambaye. Tugira abantu bavuga ngo nta Mana ibaho, bandi bakayita Imana y'inyabinyoma, bandi bakayita Imana y'ingome. Imana yacu ntago ari ingome, Imana yacu n'urukundo. Yatanze Yesu Kristo umwana wayo, harabambwa turabamburwa.
Haleluya. Ngira ngo ni Yohana 16 ko Imana yakunze abari mu isi cyane ngo byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo abari mu isi bose batarimbuka ahubwo bahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Ngira ngo ni Yohana 16 biye byose tuvuge ngo amina. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nje kubwira ngo iki nicyo gihe Imana yavuze ubukwe izabusoza, ariko si Imana niza gusoza ubukwe izasanga ukiri umukobwa cyangwa izasanga uri mu byaha by'ubusambanyi. Yesu ashimwe cyane. Satani yishe abantu b'Imana bateza ibyaha bita kwikinisha. Kamvuge ku iki kintu cyo kwikinisha ndakivugaho gatoya cyangwa nishaka nyitindeho. Iyo umuntu yikinisha kabako yikinishirizaho niko kabako kakira umugisha. Iyo uri kwikinisha ubusambana n'abadayimoni. Kwikinisha ni icyaha gikomeye cyane. Ushobora kuba uzi kwikinisha ukabuza ko wikinisha udakora icyaha. Iyo wikinisha uri gusambana, Yesu kabi uzahura n'ingaruka. Uzajya urwara umutwe udakira, uzarwara umugongo udakira, uzarwara kanseri y'inda, uzagira ikibazo mu nda. Kubera iki? Kubera umudayimoni bitwa kwikinisha. Iyo usambana ubuhura n'abadayimoni. Nshuti yanjye reka icyaha kitwa reka kwikinisha. Bireke. Yesu ashimwe cyane. Bireke. Hari abajya bavuga ngo ntabwo twabishobora. Uzabishobora. Yesu yaravuze ngo tera intambwe imwe nanjye ndaguterera izisigaye. Mana imaze iminsi imbwira ngo nimbwire abantu bihane, abantu bareka icyaha n'igisa nacyo, abantu bongere begera Imana, abantu bongere basenge, abantu bongere biyirise. Yewe nshuti y'umusaraba, tugira abantu bavuga ngo turasengera hehe, ukavuga ngo urusengero rw'iwacu bararufunze. Niba iwanyu hafunze jya gusengera ahafunguye. Iwanyu ntago ari Kampara. Nakunze kuvuga ngo nta toro na rimwe ntasengeramo, kandi ntago mabeshya. Ngewe kuwa gatanu abasilamu bateranye nakwitandira neza, narangiza nkindira muri Isilamu. Ntagira uvuga ngo ndaguye. Oya, Yesu aba muri ngewe, Imana iba muri ngewe, butatu butagatifu, Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Iyo ukivuga ngo nta rindi dini najyamo uba uri imbata y'idini, kandi dukwiye kuba imbata za Kristo. Yesu ashimwe cyane. Nageramo abasilamu bagapfukama nkajya manuka nkakubita hasi umutwe nkajya mvuga ngo ndakwemera muri ngewe, ntacyo bitwaye. Ngewe mu bagaturika nagera muri kiliziya cyo kora ntago nakwambara ishapure mwihangane. Wowe uyambara ntugire ikibazo rwose. Buri muntu wese Nyagasani umwe kwemera kumwe batisimu imwe. Haleluya. Hanyuma nagera mu muryango nkakora ikimenyetso cy'umusaraba, ntuvuge ngo Diane araguye. Oya, nagira muri kiliziya nkajya vuga ngo Yesu ndakwemera uri muri ngewe, uri ndagufite muri ngewe. Haleluya. Umuntu wavuganye n'Imana akanywa n'iminsi cyangwa ibihe. Mu badivantiste w'umunsi wa karindwi ku isabato nagenda nkasenga, bagira mu ibihande n'ubundi bibari imihanda bakunda kwita ngo ni imitwe. Oya, n'ubundi babyitira imitwe ariko ni ibihande by'abadive. Nagiramo nkasenga nkavuga ngo uri muri nge ndakwemera. Yesu ashimwe cyane. Itoro rivuga Imana ryose naryinjiramo, kereka irivuga Satani aho ntago najyayo, cyangwa irinkuramo imyemerere yanjye. Ariko Yesu ntawamunkuramo. Yesu ashimwe cyane. Yesu ntawamunkuramo. Yesu namize abari muri ngewe mba mugendana. Iyo kivuga ngo nta toro rindi najyamo ngewe ndi umwadeperi sinajya muri rindi torero. Oya, wamaze kuvangirwa. Yesu ashimwe cyane. Tugira abantu bavuga ngo nta rindi toro nasengeramo, ukavanga itoro ry'iwacu bararifunze. Oya, giye gusengera itoro rifunguye. Nibidashoboka kandi ndakwibutsa ko inyubako ari ifunze, itoro muri wowe harafunguye. Imana iri muri wowe, Imana ikorera muri wowe. Haleluya. Ubu dufite abantu bamaze kwibagirwa inesa y'Imana. Kakubwire mama, impamvu wagenza cya gihe wasohoka mu rugo ntukora impanuka, n'Imana yabanye nawe. Yesu ashimwe cyane. Iyo usohotse mu rugo uratega, hari abantu benshi bagenda ntibagaruke. Yesu ashimwe. Ukava mu rugo wari uzi kuri butaye ntiwongere gutaha, tukumva itangazo rivuga ngo none harapfuye ntatashye. Yesu ashimwe. Imana ikeneye kuyubaha, Imana ikeneye kusenga. Aya ni amagambo Ezekiyeli yahanuye, aravuga ngo nta shambo na rimwe Imana yavuze rizongera kuranzikwa. Kankubwira ngo ishambo Imana yavuze ryose rije gusohora. Shambo Imana yakubwiye ryose rije gusohora. Imana ije gusohoza amagambo yavuganye natwe. Kankubwira ngo yakubwiye ubukwe n'Imana itabeshya, n'Imana ije kubisoza. Yakubwiye kuzabyara n'Imana itabeshya. N'ubundi Imana ije guha abana. Yesu ashimwe cyane. Ariko wongere wegera Imana nshuti yanjye.
Imana ije gusoza ijambo yavuganye nawe. Iki ni igihe cyo gusorezwa amasezerano. Mama, iki ni cyo gihe. Pinifo cyangwa mukabyizera. Mukobwa uri kunyumva, iki ni cyo gihe. Kandi reka mamenera ibanga, iyo umuntu ari gukora ibyaha, Imana isubira inyuma. Byumve neza. Iyo umuntu akora icyaha, Imana isubira inyuma. Masezerano aragiye gusohora kongera agatinda. Iyo umuntu akiranutse, Imana ibana nawe. Nari umusore none ndashaje. Sinabona umukiranutsi yaretswe cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize. Haleluya. Kamubwire ngo iki ni cyo gihe Imana ikabana nawe. Iki ni cyo gihe Imana ikakugirira neza. Iki ni cyo gihe ukabona ineza y'Imana. Ariko wongere wegere Imana, wongere usenge cyane, wongere wirinde cyane igisa nacyo. Yemwe mwabarokore mwe bakibasha gusenga, abagihagaze neza mureke turirira umurimo. Tuvuge ngo amina, haleluya. Abantu baranywa inzoga basengaga bakumva n'umunyenga, ariko nta jambo Imana yavuze rizongera kuransikwa. Tuvuge ngo amina. Reka nkubwire ngo ijambo Imana yakubwiye rizasora, ijambo Imana yavuze rwose rizasora. Ariko wongere wegere Imana, wongere usenga Imana, wongere wihane bundi bushasha. Imana ije mu ruhande rwawe. Imana rereboze kira do payinigreri. Imana ije kugutabara, Imana ije kukurengera. Mbonye abantu Imana ije kugirira neza, mbonye abantu Imana ije gutabara. Reka nkubwire ngo ibihe urimo uri gusuzumwa, uri ku kayungirizo, uri ku munzani ugomba guhagarara neza. Munzani ugapima ibiro byawe neza. Numara gushyika Imana izagusubiza, numara gushyika Imana izagutabara. Ariko wongere wegere Imana, wongere usenga Imana, wongere wihane bundi bushyashya. Imana ije kukugirira neza. Ese ashimwe cyane. Wivuga ngo igihe nasengeye ko natabarwa, wivuga ngo igihe nasengeye ko ntacyo nabonye. Kamubwire ngo uwo mwuka uhumeka nta bomboni yakoreshejwe. Yewe nshuti y'umusaraba, ninjoro uryamye ntiwaruzi aho ugiye. Imana niyo yahabaye. Tuyifitiye icyizere, tutereremo do payinigreri. Yakoze ibyo byose, tuyifitiye icyizere. Yesu nyiringabo aje gusoza ijambo yavuganye nawe. Iki cyari igihe Abisiraheli, ab'inzu ya Isiraheli bavuga ngo Ezekiyeli ibyo ahanura ntibisohora. Bavuga bati reka Ezekiyeli ni umutekamutwe. Bavuga ngo Ezekiyeli ibyo ahanura ndetse n'iyo bihanuye bitinda gusohora. Ngo nuko Uwiteka abwira Ezekiyeli, haravuga ngo nukorera mwana w'umuntu, ubabwire ngo ijambo Imana yavuze ntirizongera kuranzi kukundi. Bivuze ngo Imana ije gusohoza. Yewe nshuti y'umusaraba uri kunyumva, Imana ije gusohoza ijambo yavuganye natwe. Imana ije gusohoza, Imana ije kugusohoreza ijambo yavuganye nawe. Ariko nikugeraho, zakubaza impano y'uburirimbyi icyo wayikoresheje, zakubaza impano y'ubuvugabutumwa icyo wayikoresheje, izakubaza itarano yaguhaye icyo ryakoze. Ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Yesu ashimwe cyane. Kankubwira ngo Imana ije gusohoza ijambo yavuganye nawe. Ariko usenga Imana kandi wiringira Imana. Haleluya. Wongere usenga Imana, wongere wiringira Imana. Haleluya. Imana izakugirira neza. Reka nkubwire ngo urwo rugo rwawe Imana ije kurwubaka. Imana iri kunyereka abantu baryama, uko uryamye urota nabi. Nijya nkubwira ngo izo nzozi uhura nazo Imana ije kuzikuraho. Yesu ashimwe cyane. Tutereremo shayini mora do payinigreri. Mbonye abantu baryama bakarota buri munsi, uko uryamye buri munsi urota usambana. Rimwe na rimwe ugasanga wanabikoze. Izo ni inzozi z'abadayimoni Imana ije kuzikuraho. Mbonye umuntu urota ari mu marimbi, ndetse urota biwanyu bapfuye. Imana ije kuvanaho izo nzozi mbi. Tutereremo do payinigreri. Mbonye abantu basubiye inyuma. Reka nkubwire ngo urambura iganza wakira imbaraga, ongera wakira gukomera. Rereboze kira do payinigreri. Ndabona umuntu urwaye, Imana iri kumbwira kuri kuribwa amaguru yose, uri kubabara umubiri wose, ndetse Imana inyeretse mu itako ririmo rirakurya ukumva rikuramo imbere. Akira gukira mu izina rya Yesu Kristo. Yewe ijambo Imana yavuze rije gusohora. Ndabona umwana w'umukobwa ukundanye n'abasore, ubukwe bwawe bupfuye inshuro 8, mbonye no bupfuye inshuro 5. Akira gukora ubukwe mu izina rya Yesu Kristo.
iyo uryamye nijoro ubona ibitero bitangiye gutera, tangira kubona inzozi mbi, tangira kubona abantu bagusanga mu nzozi. Uyu muntu yarose n'ibintu birimo biramuniga, akira gukira mu izina rya Yesu Kristo, akira kubohoka. Umaze igihe kirekire nta munezero, urimo urabwira Imana ngo wampaye amahoro umutima, akira amahoro umutima mu izina rya Yesu Kristo. Hongera wakira amahoro, hongera wakira amahoro. Umaze igihe kirekire ufisha ubukwe, akira gushyingirwa mu izina rya Yesu Kristo. Akira gushyingirwa, akira gushyingirwa, akira gushyingirwa. Mbonye Imana ibambika impeta. Reka mbabwire ngo ibi tuvuga ntago ari igipindi. Mpuye n'abantu Imana yatabaye, nakira message nyinshi z'abantu Imana yagiriye neza. Rereboze kira do painigre. Imana inyeretse umuntu urwara umutwe ruhande rumwe. Niyo ugenza ugendana ibinini, uyu mutwe wanze gukira, uri kuribwa uwo mutwe ndetse mu mutwe hejuru, wagira ngo yikoreye isafuriya ishyushye. Akira gukira uwo mutwe mu izina rya Yesu Kristo. Akira gukira mu izina rya Yesu, akira gukira mu izina rya Yesu. Rereboze kira do painigre. Wowe washakishije akazi igihe kinini, akira kubona akazi, akira kubona akazi. Tutererebo do painigre. Imana inyeretse umuntu urwaye mwibere, akira gukira mu izina rya Yesu, akira gukira mu izina rya Yesu. Ndabona umuntu nkurikiranye urwaye kanseri, akira gukira iyo kanseri, akira gukira. Tutererebo do painigre. Ndabona umuntu urwaye umutima, bakubwiye ko urwaye umutima n'umuvuduko, akira gukira izo ndwara, akira gukira izo ndwara. Mbonye umuntu urwaye diabete, akira gukira iyo diabete, akira gukira iyo diabete. Tutererebo do painigre. Ndabona Imana inyereka umuntu urwaye amenyo, akira gukira ayo menyo, akira gukira ayo menyo. Tumva Imana ibwira umuntu urwaye mu mpyiko, akira gukira izo mpyiko, akira gukira izo mpyiko. Imana inyeretse umuntu ukunda kwikinisha, akira imbaraga zo kubohoka. Tangira usengera ibiganza byawe, byatura amagambo meza. Vuga uti ndabohotse, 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 vuga uti ndabiretse, vuga uti ndabiretse, vuga uti Yesu ndakwakiriye ngo umbere umwami n'umukiza. Vuga uti Yesu ni wangise uwa mbere, vuga uti sinzongera, vuga uti Satani neza kwikinisha, ndakwirukanye, ndagusezereye. Vuga uti mvaho, genda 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 mu izina rya Yesu Kristo. Sanse binifo. Tutererebo do painigre. Imana inyeretse umuntu wasengeye urubyaro igihe kinini. Kuwa kane mvuye kuri iyi radiyo, umuntu yarambwiye ngo wasengeye nshaka umwana none ndatwite. Nawe uri gushaka umwana, fata ikiganza cyawe, fata ikiganza cyawe, fata ikiganza cyawe ugishyire ku nda. Vuga uti ndatwise, vuga uti ndatwise, vuga uti ndatwise. Ntabwo Imana ikangwa n'imyaka 10 maze ushaka umwana, ntikangwa n'imyaka 5 cyangwa 3. Imana ikeneye kuyisera, hakira kwisera, hakira kwisera. Ndijye mabwira ngo Imana ishe gusoza ibintu bikomeye ku bantu b'Imana. Imana ije gusoza ibintu bikomeye. Wowe ufite amadeni, iri deni ryagutesheje umutwe, Imana inyeretse waraye udasinziriye, waraye uri kurira kubera ideni, akira gusubirizwa, akira kwishyurwa, akira kwishyura, akira kwishyura. Yewe sanse do painigre. Akira kwishyura amadeni. Imana iguciriye inzira, Imana iguciriye inzira. Uri kuburana amasambu, uri kuburana amasambu, Imana imbwiye kuba kuriganyirije, barakuriganyirije. Akira gusubizwa, akira imbaraga z'Imana, akira kubohoka mu izina rya Yesu. Wa mukobwa usengeye ubukwe, Imana ije kubisoza. Mama akira kubyara, papa akira gusubizwa. Muri munonye musasa wanje, akira akazi mu izina rya Yesu. Imana inyeretse umuntu ushaka kwiyahura kubera ubuzima buhagasemo, ntago ukiyahuye, ntago ukiyahuye. Hakiri nasa y'Imana, hakiri nasa y'Imana. Tutererebo do painigre. Sanse konteremeni yase, rereboze kire. Wiwiza bene fado sansom. Akira imbaraga z'Imana, wakire gukomera. Kwa mukobwa we ntago ukunda gusambana, kenshi usanga umaze gusambana utabishaka. Akira imbaraga zo kubohoka, akira imbaraga zo kubohoka. Umudayimoni uguteza gusambana, uyu mudayimoni turamwirukanye mu izina rya Yesu. Dayimoni ubusambanyi turakwirukanye. Rekura abana b'abakobwa, va kubana abanyarwanda mu izina rya Yesu. Twirukanye amadeveruse mu gihugu cy'u Rwanda, twirukanye amadeveruse. Turavuze ngo ingo nisubake, ingo nisubake, ingo nisubake. Jitanu senye ingo, turakwirukanye. Va ku banyarwanda kasi, va ku banyarwanda, va ku gihugu cyacu. Duhamagaye imbaraga z'Imana, duhamagaye imbaraga z'Imana, duhamagaye imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana. Tutererebo do painigre. Hawa ucuruza ugahomba, hakira imbaraga zo gucuruza ukunguka, hakira kunguka mu izina rya Yesu.
akira kuka mu izina rya Yesu. Urimo urabwira Imana ngo wampaye ikiranguso, cyakire mu izina rya Yesu, cyakire mu izina tuterere bosanse gloria. Ndabona umuntu urwaye amaguru, uri gukandagira mu bwora bw'ikirenge ukumva ukandagiye amahwa, urakandagira ukumva ukandagiye amahwa. Tugiye gusenga, urakandagira ukumva ukandagiye amahwa. Yesu ashimwe cyane. Akira gukira, akira gukira ayo mahwa. Mbonye umuntu ikobara mu mavi, amavi ye wagira ngo harimo ikibazo, uragenda amavi akakubabaza. Niyo wicaye amavi urabyumva ko harimo ikibazo. Akira gukira mu izina rya Yesu. Bakubwiye ko ntacyo uzimarira, akira gukira mu izina rya Yesu. Jambo ryatubwiye ngo nta jambo na rimwe Imana yavuze rizongera kuranzikwa, nta jambo Imana yavuze rizongera kuranzikwa. Akira gukira mu izina rya Yesu. Mama uri kunyumva, akira gukira yewe Chantal, akira gukira mu izina rya Yesu. Yewe Yanika, akira gukira. Yewe uri kunyumva, yewe Domina, akira gukira. Yewe mushiki wanje, murumuna wanje, akira imbaraga z'Imana. Yewe uri kunyumva, akira imbaraga z'Imana. Akira kuboka mu izina rya Yesu. Iyo diabete izakwica, akira imbaraga zo kubohoka, akira gukira mu izina rya Yesu. Wakubwiye kurwaye ibibyimba byo munda, ufite randevu zo kubagwa, akira gukira ibyo bibyimba mu izina rya Yesu Kristo. Yesu w'i Nazareti ashyizeho ikiganza cye, ndabona Imana imenagura, ndabona Imana imenagura. Wowe ufite randevu yo kubagwa, iki kintu cyandike, mbonye Imana igukiza, mbonye Imana igukiza, mbonye Imana igukiza. Wa mukobwa we wajya gukundana na fiance mugahora mushwana, ntago muzongera gushwana. Imana ikuremeye fiance, Imana ihinduye amateka. Iravuze ngo nushake, iravuze ngo niba ku rugo, iravuze ngo niba ku rugo. Wa mama ushaka umwana, iravuze ngo byara. Wa mama urarurira kubera urugo rukabashe, akira kubaka, ntuzongera kurira. Imana ikubakira urugo. Papa, Imana ikuremeye amateka mashya. Ibyo ukora byose binduka inyatsi papa, ibyo wakira byose binduka inyatsi. Imana iravuze ngo izo nyatsi Imana izikuyeho. Akira amafaranga mu izina rya Yesu, kandi Imana nyiringabo ije kukuyereka.